politiki. Bo ukuri kwanje ndakeka nzagutangaza nyuma y'izi match ebyiri. Ariko icyo navuga nuko ibyo bintu biriho nanye ndabishaka cyane kuko buriya tutabeshanyije twese turi abantu. Hagi ibintu byirirwa bivugwa hanze aha n'aha nubwo wenda ntashaka kubyinjiramo muri detail binshimisha nk'umwana w'umunyarwanda n'ubundi wakomeje kwitangira igihugu nubwo hari bitaragenze neza mu byo nifuzaga. Ntabwo ibintu byose dushaka mu buzima ariko tubibona. Ariko after these two matches nzabitangaza kandi ntago nzasezera nk'umunyarwanda wihisha. Nzabitangaza niba ari niyo press conference izabaho nsezera abanyarwanda kuko n'ubundi aho ngeze n'abanyarwanda babimfashijemo. Bo n'iby'agaciro n'iby'agaciro kubera ko niyo yari dream yanjye yo kuba nakina mu Mavubi nkakina na match nyinshi nkabana kapiteni. Ntago navuga byinshi gusa ndashimira Imana ariko kuvuga ko ntarimbizi narimbizi ko match ndazikina njyewe zikina nubwo wenda nta presizaga ijana ku ijana ngo mvuge ngo nizi ariko narimbizi ko ndi umukinnyi mu bakinnyi b'u Rwanda maze bakina match nyinshi. Ati nyuma y'iyi mikino ibiri ni mu Kinyarwanda cyumvikana ushobora kwicara nkagira icyo ntangaza cyari kurumva ko kuri we n'ubundi niho bigana ko kuwa mbere w'icyumweru gitaha nyuma gato y'umukino n'ikipe y'igihugu ya Kenya. Haruna ashobora kutubwira ijambo ashobora gusezera mu kipe y'igihugu nubwo ku munsi weje atigeze abyerura birumvikana n'umukinnyi umaze umukinnyi mukuru umva ko na experience ntago mbere y'umukino nk'uyu nguyu yahita avuga nk'iryo jambo umva na shobora kudekonsantraza bagenzi be muri camp ariko no ku rundi ruhande ariko mbona bisa nkaho harimo ikintu cyo gupushinga cyane ko umukinnyi asohoka mu Mavubi urumva kuri we ati hari byinshi bivugwa no ku rundi ruhande wenda umuntu yanamubwira ntazafata icyemezo kuko abantu bari kuvuga cyane ngo asohoke mu ikipe y'igihugu ko bwa mbere niwe wewe wumva yuko udagifite imbaraga buryo umukinnyi kugira ngo abe kuri honivo azi icyo bisaba kuko aba yarahabaye sidiki. Ejo nahuye n'umukinnyi umwe mu bafite experience hano mu Rwanda Mackenzie bavuye mu myitozo ndamubwira nti abantu benshi batunguwe n'ukuntu uri gukina kugeza kuri ubu mu mikino ibiri nubwo yakiri ka residike ariko abantu bakeka ko Mackenzie yarangiye yashizemo afite imikino ibiri afite n'igitego afite n'igitego mu mikino ibiri afite na assist urumva abantu bavuga bati bakekaga ko warangiye ariko imikino ibiri ukuntu uri gukina bisa nkaho bitunguranye. Mackenzie aravuga ati ntabwo naza mu ikipe nka Rayon Sport nzi kuba muri Rayon Sport gukina muri Rayon Sport icyo bisaba. Sibyo. Niba byansaba gukora bwikuba inshuro eshanu uko nakoraga ariko nzi kugira ngo uburi ku rwego rw'uko umutoza agutoranya gukina muri Rayon Sport icyo bisaba. Nicyo kintu rero nkora nicyo kintu nakoze. Murumva? Niyo mpamvu muri kubona ndimo kwegera byibuze iyo nivo. Sindanagira naho nifuza kugera ariko ndacyari mu gukora cyane. So kuri Haruna azi gukina muri nationale cyo bisaba kuko niwe munyarwanda yibaye imigiye kinini kuruta abandi. Nigiye rero kuko aracyari umukinnyi. Nigiye rero yakumva gifite imbaraga there's no need yo kuvuga ngo urapushinga ngo ugende bigire gute. Gusa none ku rundi ruhande harimo no kubarukana reba kino gikombe cya Afrika kiri wenda muri 2023 mu kwezi kwa gatandatu usaba kiri ku rwego rwo guhangana ku buryo wakina Sidiki. Indi World Cup iri muri 2026 simpamya ko ni nzima azaba kiri mu kibuga icyo gihe bwo biragoye ariko twagiye tubona abakinnyi nk'uko ngo bagira gutya bakagenda Sidiki babona n'ikipe yubatse nabo aho bari bakirimo kwitwara neza bakabagaruka. Urugero rwa nyuma ruheruka n'urwitwa Pandevu umunyamasedonia yaragarutse 38 afasha Macedonia afasha Macedonia kubona kalifikasiyo ya Euro bwa mbere mu mateka yabo. Aba n'umunyamasedonia wa mbere utsinze igitego muri Euro kuri iyo myaka nk'iyo ngiyo. Nyuma aravuga ati icyo naharaniraga icyo nifuzaga nkigezeho ubu ndasezeye ndigendeye. So urumva rero yuko ku rundi ruhande oya ni habe wa mugandi gusunika icyambere nuko nyirubwite yiyumva ese we aracyafite izo mbaraga gusa rika tutegereze icyo azadutangariza. Urumva yuko akubwira ati nyuma y'ino mikino ibiri hari nzicara hari icyo nzatangaza
birashoboka ko ashobora kuvatira ngiye kuba mfashe nako karuko gato yabijya biba nkuko bivuze harabafata nakaruko gato ku mukipe y'igihugu sinseze officiellement ngiye kuba mfasha karuko nzagaruka gihe wenda nzaba ndi muzima cyangwa n'urwego rwange ari rwize imbere y'abatoza ariko sinseze kuri Haruna niyo nzima kumuri uyu mugoroba naza kubanzamo naza kugira amahirwe yo kubanza gukina umukino uraho ba umukino w'ijana na gatanu umukino w'ijana na gatanu ubu kuko twabonye base ubu natwe byatworera zajya tubara nabo twabyibuka nabo ngabo baza guhemba baza guhera aho ngabo eh baza kuza kuba bahera aho ngabo ariko bize kuba umuco bize kuba intangiriro mu byukuri yo kurekonesa iyo kurekonesa ni byiza nitwe yatwibutswa na FIFA erega kurundi ruhande bimotiva abato kuri we pe kuba wabona n'urugero ari mu gushimirwa ni match iri kuri televiziyo y'igihugu kuba ari imbere mu gihugu kuko ni mikino ntabwo televiziyo y'igihugu yayiguze ariko kuba ari imbere mu gihugu baraza kuyireba ariko abari hanze y'igihugu baze kuyireba kuri Azam no kuma rezo sosio ya FIFA baraza kureba hizo match umuntu rero hari n'umwana uri hirya no hino yabonye ko muhembye n'umuntu nago buri gihe ni ngombwa buriza critique gusa critique n'ese ko tutari buze gusubiza igihe inyuma ngo tugire icyo tubihinduraho so Sidik biraba motiva byumwihariko wenda niba uko biri kose ari mu minsi ya nyuma ya kariyeri y'umupira w'amaguru sibyo arimo arasohoka mu kibuga afite muri umuntu nawe direct bonse rimwe mu ikipe y'igihugu urumva afite mwishywa we nako ni umwishywa ni ko babita umuneve mu kinyarwanda ngira ngo ni umwishywa umwana wa mushikiwe uri mu ikipe y'igihugu direct baravuga ati ndabiragaragara ko umukire wanje baramurekonishe cyangwa baranamushimiye ko yakiniye ikipe y'igihugu nabonye message nziza yanashyize ku mbuga nkoranyambaga ze muri kino cy'umweru nawe ubwe mbona nabyemera avuga ati ni iminsi ya nyuma ku rundi ruhande ariko Sidik nanashimishwa kuko ku rundi ruhande njyewe ndabireba bano bakinnyi kuko nka Haruna ntigeze abibona mukuru we babimukorera bano bakinnyi Sidik hari giye wenda bo ubwabo wabanenga ukavuga uti ese ko mutatanze byose mutagize gute cyangwa mutageza abafana nabone nabyumva frustration zabo ko tuba twifuza kubona u Rwanda rujya mu gikombe cy'Afrika cyangwa rujya he ariko nakunze n'ubutumwa nagiye mbona aho bw'abakinnyi bandi bagenzi be abari mu ikipe y'igihugu abakinye ikipe y'igihugu urabyumva bavuga bati iki kintu ni ikintu gikomeye nabonye ba Eugene Murangwa batigeze babona nabonye ba Jimmy Murisa ubutumwa bagiye bandika nabonye bamugira neza Jean Baptiste ba Jacques Tuyisenge abona abantu bakinira ikipe y'igihugu so wo rero from nowhere utara nigeze unambara wenda na Godio ngujye no mu mukino umwe FIFA yabikuzimo cyangwa Ferwafa kuba wazi ukavuga usobanura ngo ibingi ntago cyuri buze kugeba ruba ribaruwa riraye niko bavuga yawo ya nibyo nibyo ribaruwa riraye kuko buri wese njyana twagarutseho buri wese yego nubwo umupira w'amaguru muri kino gihe ari sport yagutse buri wese ashobora kugira igitekerezo atanga ariko mu byukuri nta wabura mu byukuri kugutekereza no guhagaciro contribution yo mugabo Haruna niyo nzima yageze mu mavubi birashoboka kuko mu gihe cye nta qualification twabonye ariko tunamushimire mu byukuri n'icyo gihe cyose mikino ijana hari abakinnyi benshi batabyitabira kandi bari none se tuzaza kubigaruka n'abakinnyi benshi bateye twatsa ama selection yabo bati no bije mu bihe bibi buretse nishyira imbaraga cyane muri club yanjye ariko nta na rimwe Haruna yaba ari mu bihe byiza mu bihe bibi yigeze atera umugongo igihugu cye erega buri ya Sidik tuba tuvuga ngo guturuka 2006 Sidik yinjiye mu kibuga ndumva atangiye manda fande CDS CDS yaragiye haza kuza nagungira Celestin aragenda haza Nzamwita Vincent aragenda haza retired brigadier general Sekamana aragenda ubu ni kubwanize Imana Olivier abatoze kandi tumaze kubyagaruka abatoze yinjiye mu kibuga kuganya kwigendera ambasaderi Habineza reba bamusimbe bose uko bangana so kereko bavuga uti yagiye hamagarwa kuko atarabishoboye cyatarabikwiye so urumva rero ko kigiye iyo umuntu wahamagaye muri ikipe y'igihugu ntago rero wihamagara kurundi ruhande so urumva ko nindi mpamvu na twarimo tureba mu mukino ubwo twari tugakomojeho gusa nibiza kuba umuntu uje yabinyeye ibanga arambwira ati oya ni byiza bikora bibaye byaba ari byiza no ku bandi bakinnyi bajye banakurikira ikipe y'igihugu igira abantu bafata na statistique buryo biba ari byiza mu kinyujije imikino nka 50
ukaba wa muri konesa umukinnyi watsinze ibitego wenda 20 mu ikipe y'igihugu nziko nka Medica Guerrero aho hafi nkeje ubundi nabonye nka Bleacher Report ni bamwe mu bafite ama réseaux sociaux yamaze kubaka izina urumva ama account yamaze kubaka izina ubona yuko bari na verified abantu bano bahana ibyo bakora nabonye Medica Guerrero marigere ku Rwanda rutitwaye neza muri zino qualifiers afite ibitego bitatu mu mikino yo gushaka iki gikombe mu kinye gikombe cy'isi imbere ya Sadio Mane urumva yarabibonye ariko twafashijwe nuko twahereye kuri za Seychelles tukabanza kuzinyagira urumva ariko byo bararabifite erega niko turishye ntaga reka turi igihugu kinini mu mpira w'amaguru eh nade ntugoma kwibona kugira ngo za Seychelles tukazigiriza amahiga dako twe turi igihugu gikaze mu mpira w'amaguru nico kintu abantu tubagomba kwanza no kumenya wa mugani kumva uvuga ko wa mufana mukanya twa ati ni mari rega ni tuze twumva yuko hari cyo turi bukore kuri mari gihambaye kiruta icyo twagomba gukora ku bindi bihugu turi mu rugero rumwe so nibyo byose ni kuri ku mukino wo kuri uyu mugoroba n'u Rwanda na Mali ni kuri stade ya Kigali Nyamirambo imikino nkingi iri muri Gorilla Games yabo umukino w'u Rwanda umukino yindi tegerejwe kuri uyu mugoroba uyu munsi ari imikino myinshi cyane yose ni imikino musanga muri Gorilla Games abantu bashobora kuza kutegaho bakabona agafaranga hari imikino mu byukuri ubona ko hari amahirwe yuko yaza gutanga agafaranga kuri uyu munsi cyane cyane kubihugu biri mu rugo Uganda na Kenya birumvikana ko Uganda akenshi wabo bahagize umutamenwa hari nk'umukino wa Tanzania na RDC Congo Brazzaville na Namibia hari umukino wa Benin na Madagascar South Africa na Zimbabwe no mukino ukomeye cyane Togo na Senegal naho no mukino za kubera Irome imikino yose muri rusange yose ni muri Gorilla Games Gorilla Games rero bigusaba kwiyandikisha kana kanyenyeri 8/78 urwego wiyandikishe promo code sport1 sport rimwe amafaranga 500 urahita uyabona kuri telefone yawe aya ngaya uyahereye utangira gutega kuri ino mikino cyo nakubwira mu mikino y'ibihugu burya igihugu kiri mu rugo akenshi nuko azagikirenze amasuko ku cyo gihugu kiba gifite amahirwe muri rusange kwitwara neza umukino wa Rwanda na Mali rero ni kuri uyu mugoroba saa 12 twumvaga Haruna rero ku ruhande rumwe avuga ku mikino yo 105 aza kuba kina ariko ku ruhande rumwe Haruna niyo nzima uyu mukino muri rusange wowe n'abagenzi wanyu mu buteguye gute dore ko ni wowe uza kuyoboye ingabo z'u Rwanda nuko uvuga abakinyi b'u Rwanda kuri uyu mugoroba reka twumve Haruna niyo nzima agaruka ku mukino wo kuri uyu mugoroba kwanza ndashimira imana ko turangije entraînement amahoro nta mukinyi rimwe mfite ikibazo nabyo ni iby'agaciro turabizi ko ntago twize dukora neza muri qualification ya Coupe du Monde ariko n'ubundi yo mugifite match bamugomba kurwanirisha igihugu cyanyu ndetse namwe muri rusange so turabizi nubwo twatsindiye match ko tudashobora kwikarifia ariko icyo dushaka ni ishema ry'igihugu cyacu ndetse ni ishema ryacu no kwereka abanyarwanda ko iyo cyose tuba twifuza ko yabyishimye ya twebwe ntago ariko tubifata twe ntago ariko tubifata kuko gutsinda ekipe nka Mali uretse no kwikarifia ariko ni urundi rwego n'ibindi bintu umuntu ashobora kuvuga bishobora kumuvana ku kintu kimwe bimujyana ku kindi rwose ko dufite n'indi match muri Kenya nayo yaba ari motivation kuri match ya nyuma ariko icyo navuga nuko buri match bifite ikivuze akaba ariyo mpamvu navuze ngo ntabwo ari match igiye kudukarifia ariko ni match duteganya guha igihugu cyacu ibyishimo duteganya guha abanyarwanda mu gihe kirekire batarabona ibyishimo nubwo atari match yoroshye ko tugiye guhura na ekipe ikomeye ekipe ya mbere muri itsinda turimo so ariko nk'abanyarwanda nk'amavubi dufite objective yacu kuri iyi match nizera ko bizagenda neza ubu ni kapiteni Haruna niyo nzima nubwo nta qualification ihari kuri uyu mugoroba ni ishema ry'igihugu no kwitwara neza imbere y'abanyarwanda muri rusange kugira ngo tube twakoramo kuri Haruna niyo nzima akaba rero ari kapiteni ikipe y'igihugu y'u Rwanda reka tumve selectionnel n'umutoza ikipe y'igihugu Mashami Vincent ni match mu byukuri nkuko rubivuze nibyo ntabwo dufite amahirwe kubona qualification ngira ngo rero Mali ni match bakomereye natwe ni match dukomereye kuko buri ari kubona qualification ko none hari ukugaruda honeri y'igihugu ngira ngo rero natwe iyi match mu byukuri kitujyanyemo akituraje ishinga no gada honeri y'igihugu ni ishema ku gihugu cyacu no kurwanira ishema ry'igihugu ishema rya kariyeri zacu ishema rya abakinnyi bifuza gutera imbere kandi turabizi ko neza gutsina match nkingi ico bivuze ku bakinyi ico bivuze kuri equipe muri rusange angira ngo rero twebwe iyi match tuyifitemo imbaraga zirenze mu byukuri iza qualification kuko nta kintu kirenze ishema ry'igihugu mu byukuri
Ya ngira ngo ntabwo ruzari ingendo zitworoheye zari ingendo zikomeye cyane ariko umuntu yose yazirebera mu nderwa mu yifuza kuzireberamo ariko ngira ngo ku rwego rw'umupira w'amaguru cyangwa rwego ruri sportif ngira ngo twahuye nibazo bikomeye cyane byo kutagira championnat byo kutagira wenda championnat iri competitive ngira ngo twaje tubona kenshi ko ni hacyo cyane ushobora gusanga ekipi ishobora gutwara igikombe idatsinzwe ngira ngo rero ni kubona rero ekipi ishobora gutwara igikombe sezo ebyiri mu gihugu idatsinzwe ni byiza ni record nziza kuri ekipe ariko nanone aho washyiraho akabazo eske karite y'umupira competition muri yo champion irangana gute karite y'abakinnyi irangana gute so ngira ngo ni byinshi cyane twagiye dusitara henshi ariko ngira ngo ntabwo dushobora gucika intege turabizi ko dufite ideni rikomeye cyane abanyarwanda abakinnyi barabinyoteye babinyoteye kujya mu ma competition akomeye ariko ngira ngo twavuga ko bisa nk'aho birangiye gisigaye nuko gusa tugomba nanone kongera gushyira hamwe tugashaka abakinnyi hirya no hino haba muri Afurika cyangwa se bari hirya no hino ku mugabane w'Uburayi kugira ngo dukomeze twubake ekipe itanga icyizere cy'ejo hazaza. No Salomo yaje ariko yaje mu by'ukuri yaje mu rukerera urumva ko ntabwo yari kwitoza ariko birumvikana ko namara kuruhuka neza waraza gukora imyitozo ye wenyine nyuma ya saa sita cyangwa se ku mugoroba kugira ngo byibuze iyo fatigue ayermine kandi amaze iminsi akina nta kibazo tumufiteho nta mvune afite n'ubundi cyamutinje nuko yari afite match so ngira ngo namara kuruhuka neza araza gukora imyitozo ye full training kandi ngira ngo iraza kumufasha kugira ngo arusheho kurekipera neza. Ya birumvikana ni byiza iyo ufite abakinnyi bari polyvalent ni ibintu byiza cyane kandi nk'uko wari ubivuze ngira ngo ni byiza ko mwana akurikiranye namwe nibyo koko muri club yamaze iminsi akina ku mwanya wa numero 6 cyangwa se mu mwanya wa récupération so ngira ngo niyo mpamvu akenshi umukinnyi wifuza ko umukinnyi ubundi umushyira muri condition n'ubundi asanzwe akinamo so ngira ngo niyo mpamvu wabonye kuri liste twahamagaye mu bakinnyi bakina hagati kuko n'ubundi asa nkaho muri iminsi mwanya bawimuriye bamukuye inyuma bamushyira mu bakina hagati. Ya bizadufasha ariko uburyo byadufasha mu nuko n'umuntu ama equipe wenda sindabona ama equipe yose ariko nizera ko ama equipe cyangwa se nifuza ko ama equipe yakazanya abanyamahanga batanu ni beza ariko none bakaba batanu beza mu byukuri baje gutanga cyangwa se baje gukora ikinyuranyo baje no gutanga competition ndiko kubakinnyi bacu bo mu gihugu so ndibaza ko rero niba ama equipe yose yaraguze neza nkamwe namwe tumaze kubona muri champion ngira ngo urwego rw'umupira wacu ruzaba rwiza bazafasha abakinnyi bacu b'abanyarwanda bakina hano mu rugo kugira ngo batere imbere kuko turabizi neza abo dufite benshi cyangwa se abo tugifite bakina kuri uyu munsi nuko mu by'ukuri bashoboye gufashwa n'abanyamahanga bari bahari ariko abanyamahanga bari ku rwego rwiza so ngira ngo abanyamahanga babaye beza bafite amakarite meza arabo twakwigiraho ngira ngo byaba byiza kurushaho. Harabura amasegonda make ngo saa tanu za mu gitondo zigere. Sura ishami iryo ari ryo ryose rya Airtel Money ubitse cyangwa ubikuza umubare w'amafaranga uwo ari wo wose. Kanda akanyenyeri 500.